waruziko Ubushinwa bufite imigerenga 10 isa neza n'ibindi bihugu cyangwa se waruziko mushinwa byemewe ko yishyura umuntu agafungwa mu kimbo cyawe murakaza neza mu kinyaro cya waruziko fact Ubushinwa bufite kamera zirenga 230,000 mu mihanda mu duce tumwe na tumwe tw'iki gihugu izo kamera zikaba zibasha kumenya imyirondoro yawe yose kuburyo ikosa ryose ukoze utakaza amanota ibihano uhura nabyo utakaje amanota ni ukundi ibintu biguhenze kutemerwa gusohoka igihugu kwirukanwa ku kazi n'ibindi nk'ibyo amafaranga leta y'Amerika n'Ubushinwa bishora mu ngufu za gisirikare buri mwaka aruta ibindi bihugu 195 twishyize hamwe isi yose ikoresha $1.99 trillion ku mwaka gusa $1.1 trillion nayo Ubushinwa na Amerika nubwo Amerika ari cyo gihugu cya mbere cyoreje umuntu ku kwezi gusa Ubushinwa ni cyo gihugu cya mbere cyaguye kure bitewe na rukuru z'isi ukwezi gura kutwereka ku ruhande rumwe gusa Amerika ikaba yaraguye ku ruhande rw'imbere mu gihe Ubushinwa bwagiye bukorwa ku ruhande rw'ukwezi rwijimye ururimi ruvugwa n'abantu benshi cyane ku isi si icyongereza igifaransa cyangwa se igihinde ahubwo ni ikimandarine kivugwa mu gihugu cy'Ubushinwa uru rurimi rukaba ruvugwa n'abantu barenga 1.3 billion akaba ari narwo rurimi rukomera cyane ku isi Great Wall of China nicyo gikuta cya mbere kirekire ku isi kikaba gifite uburebure bwa kilometero 21,000 iki gikuta wiyemeje kukigenda cyose byagufata imyaka itari hasi y'ibiri kikaba cyarafashe imyaka 1,800 kugira ngo cyubakwe umutingito wishe abantu benshi ku isi si wabereye muri Haiti mu 2010 ahubwo ni umutingito wabereye mu Bushinwa mu 1556 uyu mutingito ukaba warishe abantu bagera ku 830 bitewe n'ibibazo bya traffic zo mu mihanda mu Bushinwa ushobora kuva mu rugo mu gitondo ukagera ku kazi saa sita akaba ariyo mpamvu muri iki gihugu hari abantu bishyurwa ukabasigira imodoka mu muhanda kugira ngo udakererwa ku kazi ndetse na moteri yatinze cyane ku isi yabereye mu Bushinwa imara iminsi 12 abantu bakiri mu mihanda mu Bushinwa abaturage bamwe na bamwe banga kugurisha ibibanza byabo leta kugira ngo bibake ibikorwa remezo leta y'Ubushinwa rero ntisenye inyubako z'abaturage ahubwo ihitamo kubaka badakoze ku nyubako zabo akaba ariyo mpamvu mu Bushinwa uhasanga inyubako nyinshi nk'izi ziri mu muhanda imbwa ipusi ibikeri imbeba n'izindi nyamaswa nyinshi ni inyama zisanzwe mu Bushinwa no mu bindi bihugu byinshi byazi Ubushinwa nicyo gihugu cya mbere gihana imbibi n'ibihugu byinshi cyane ku isi iki gihugu kikaba gifite totari imipaka 14 uyu munsi nibwo hari abantu benshi bari gukora ubucakara kurenza ikindi gihe cyose cyabayeho 40% by'abacakara bari ku isi uyu munsi bakaba babarizwa mu gihugu cy'Ubuhinde bugakurikirwa n'Ubushinwa hamwe n'igihugu cya Pakistan ikindi ubucakara bw'uyu munsi burimo abana abagore ndetse n'abagabo 850,000,000 z'abashinwa bakoresha internet uyu munsi ibyo bigashyira Ubushinwa ku mwanya wa mbere mu bihugu bifite abantu benshi bakoresha internet iki gihugu bwacyo kikaba kirusha umugabane wa Afurika na Amerika y'Epfo biteranyije nubwo Ubushinwa bukize cyane gusa iki gihugu kiri mu bihugu bikennye ku mazi meza akaba ari wumva umukire wa mbere wo mu Bushinwa atari Jack Ma ahubwo ari Zongo ufite kampani icuruza amazi yo kunywa Ubushinwa nicyo gihugu cya mbere ku isi cyatangiye gukoresha amafaranga y'ipapuro iki gihugu kikaba cyaratangiye gukoresha aya mafaranga mu myaka 1400 ishize leta y'Ubushinwa yubatse umujyi w'inyubako zirenga 50,000,000 iteganya ko abaturage bazawukunda bakirukirayo gusa bitewe n'uko imisoro y'umujyi iri hejuru cyane abaturage b'iki gihugu banze kujya gutura muri izi nyubako ibyo bikaba byarashyize leta y'Ubushinwa mu gihombo cya $160 billion z'amadolari y'Amerika ngendeye kuri YouTube 75% by'abantu bari kureba iyi video ntibakwiye subscribe nagira nkubwire ko gukora subscribe ari ubuntu kandi bwo buryo bwonyine wazajya ubona video nshya twa uploadings ikindi comment na share yawe ni iby'ingenzi kuri twe kuko nibyo bidutera imbaraga bigatuma dukomeza gukora video nk'izi ndagusabye ntibagiwe kubikora murakoze Ubushinwa mu bintu buzwiho ni ugucuruza kopi z'ibicuruzwa by'ibindi bihugu gusa ikintu utaruzi kuri iki gihugu ni uko cyubaka n'imijyi y'ibindi bihugu iwabo totari imijyi ya feki iri mu Bushinwa ikaba irenga 10 mu Bushinwa ukora kopi z'ibintu ntibifatwa nk'icyaha cyangwa se kwiba ahubwo bifatwa nko guha icyubahiro nyir'ubwite w'icyo kintu impamvu iki gihugu cyubaka imijyi y'ibindi bihugu akaba ari uburyo bwo gukurura ba mukerarugendo kuko amazu yo muri iyi mijyi arahendutse cyane ugereranyije n'imijyi ya orojinali